Yo, hola les gangs, hola hola, ariko ndi muri contre jour, man. Wapi man, ariko se Ni kuki uri neza. kuvuga ni wowe ufite kamera cyangwa ni Wowe uba ufite kamera. Noneho ikintu kiriho ubu ngubu kuri iyi nshuro, ndagira ngo mbwire abantu Urashaka kuzamo batere piste, ariko abantu babwire ko nawe wigisha imodoka, bajye baza banakureba. Ah, turi n'akamodoka ka Akira. danger. Akira, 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 ngo bajye baza mugire gute? Bajye baza tubateme imirongo, tubigishe warayi. Eh. Yo, Lilizi wa Lilizi, murabibona turi mu karere ka Bugesera, mu mujyi wa Nyamata, mu kibuga kinini cyane dukoreramo, kuri training center aho dukorera imyitozo yo gutwara ibinyabiziga, ni naho habera ikizamini muri rusange. Uyu munsi ntabwo nje kubabwira ku bintu bijyanye n'amasomo cyane cyangwa se n'ukuntu mugomba kwitwara mu bizami nk'uko nsanzwe mbibakorera. Uyu munsi ndashaka kubabwira noneho ko ndimo ndatanga amahirwe ku bantu bifuza gukora business yo kwigisha gutwara ibinyabiziga. Niba ukeneye kuba ufite imodoka muri Eto Ecole, uba ushobora guca ku Musongozi tukabigukorera ku bufatanye na United Driving School, tukaguha imodoka ifite ibyangombwa byose, ifite carte jaune yayo, ifite, ubwo urabyumva nyine, ifite nyirayo, ku buryo wahita gukora aka mutation ibintu bikihuta cyane, ifite autorisation y'umwaka, ifite assurance, ifite contrôle technique, ifite ibintu byose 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 muri rusange. Oye, hari akantu natekereje, reka nkakwereke, nze nkakwereke se cyangwa nze ndebe ibyo. Ni ukuvuga ngo nashakaga gufatira video.